Ndabasuhuje kandi mbifuje kugubwa neza mwese bakunzi ba Mix Max TV aho muhereye hose mwumva ikinyarwanda. Nizere ko bimeze neza ariko nabo bitameze neza, mwizere ko uyu munsi ushaka ko bitameze neza ko ejo bikaza guhinduka bikamera neza. Iby'isi ni gatebe gatoki. Aka kanya rero tugiye kuganira ku kiganiro gifite gihuri n'ubuzima. Tugiye kuganira ku cyorezo cy'ubushita bw'inkende cyamaze kugaragara mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Akaba ari icyorezo ahanini icyo wakimenyaho ni uko ari icyorezo cyaturutse muri Aziya ariko kikaza gukwira Uburayi ndetse kikagira no muri Afurika, ari naho cyazahaje cyane nk'uko turabibona mu mibare iri imbere turaza kuvugaho muri iki kiganiro. Iki cyorezo rero icyo wakimenyaho ni uko ari icyorezo kimaze iminsi cyarayogoje ibihugu byacu by'abaturanyi cyane cyane Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'u Burundi. Ubu rero kikaba cyamaze kugera mu Rwanda nk'uko byatangajwe na Dr. Edison Rwagasore, umukozi muri RBC, ngo navo ikigo gishinzwe ubuzima ushinzwe indwara zandura, kuko yamaze gutangariza ikinyamakuru cy'igihugu RBA ko iki cyorezo cyamaze kugera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, ndetse atubwira cyangwa se aduha n'ingamba zo kukirinda. Iki cyorezo ni icyorezo giteye ubwoba kuko cyangwa se indwara ni indwara iteye ubwoba kuko ni indwara iteye ubwoba gusumbya na COVID-19 twaye mu myaka ya 2019 na 2020, ku buryo dufite ubwoba cyangwa se Abanyarwanda batangiye ubwoba ko ishobora no kudusubiza muri lockdown, kuko uburyo yandura ni nk'uko COVID-19 yanduraga ntabwo bitandukanye cyane, turaza kubibona. Ndetse ikindi kirenzeho ni uko yica n'abantu benshi nk'uko byagiye bigaragazwa n'imibare yagiye igaragara aho iki cyorezo cyagiye kigaragara. Rero ndagushishikariza mbere ya byose gukora subscribe nimba uri mushya kuri uyu muyoboro, ugakanda no kunzogera kugira ngo uko dushize ikiganiro ujye ukibona mu ba mbere, kugira ngo tumye tubane. Kandi mu gihe iyi video wayikunze wayisharinga ku nshuti ndetse ukibuka kuyiha like, kuko like nayo ni ingenzi, ndetse byangombwa ukaduha n'igitekerezo muri comment kuko igitekerezo cyawe nacyo kirakenewe. Iki cyorezo rero nk'uko namaze kuvuga cyamaze kugaragara mu Rwanda, cyagaragaye ku baturage babiri b'abaturarwanda, aho cyagaragaye ku mugore w'imyaka 33 n'umugabo w'imyaka 34. Akaba ari mu gikorwa RBC yateguye cyo kugira ngo ikumire iki cyorezo, aho yashize abakozi bayo mu gihugu hose bagenda bapima bareba nimba nta bimenyetso by'indwara biragaragara mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se ku baturarwanda. Rero muri iyo gahunda nibwo bari gupima abaturage bo ku mipaka, baza kubonamo aba baturage babiri, harimo umugore umwe nk'uko nabivuze n'umugabo umwe, ndetse biga ko abaturage nk'uko RBC yabitangaje, Dr. Edison yabitangaje ko ari abaturage bari basanzwe bakorera ingendo mu gihugu cy'abaturanyi cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ubwo ndavuga RDC. Rero icyo wamenye kuri iyi ndwara ni uko iyi ndwara ari indwara yamenyekanye cyane mu myaka ya za 2022, aho yagiye igaragara mu bihugu bitandukanye ndetse ikaza kugera no mu biyaga bigari ndetse no muri East Africa, ndetse ho inahageze bikaba ko ariho yashinze imizi cyane, kuko yageze muri RDC, ndavuga Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ikagaragaza kuzamuka cyane ndetse ikahica n'abantu benshi. Mu busanzwe rero iyi ndwara bavuga ko ari indwara itica cyane, ariko bitewe no kugeza ubu itarabonerwa umuti. Ni indwara bigaragara ko nyine uyijenjekeye nayo yadushira aho cyangwa se yatugezaho corona yatugejeje, dore ko yica n'abantu kandi bagapfa bababaye nk'uko muri kubona kuri iyo foto
murabona ko ni indwara iteye ubwoba. Rero reka turebe wenda bimwe mu bimenyetso byayo n'uburyo umuntu yayirinda, kugira ngo mu gihe wahura n'umuntu uyirwaye cyangwa se wamenya amakuru y'umuntu uyirwaye, nawe ubashe kuba watangira amakuru ku gihe. Rero iyi ndwara icyo wayimenyaho ni uko ari indwara yandura binyuze mu gukora ku matembabuzi y'umuntu uyirwaye, cyangwa se gukora ku muntu uyirwaye, urumva ni nka coronavirus, cyangwa se no gusomana, ndetse ikanandura cyane mu gukorana imibonano mpuzabitsina n'umuntu uyirwaye. Ibyo nibyo Dr. Edison yatangarije kuri RBA ko ariho ushobora kuyandurira. Ibimenyetso byayo rero ntabwo bitandukanye cyane n'ibya coronavirus, n'ubundi urasanga bijya gusa. Icya mbere ni uko iyi ndwara uyirwaye agira ibiheri ku mubiri we, kandi ibyo biheri bikaba ari ibiheri biryaryata. Iyo wenda ni umwihariko wa mbere ifite ugereranyije na coronavirus. Ariko ikindi ni uko iyi ndwara uyirwaye agira umuriro mwinshi, agira umuriro ukabije, ku buryo nyine ubona ko acika intege, ndetse anababara mu mutwe, ndetse akaba yanagira no kuribwa mu ngingo, no kugira amasazi, cyangwa se kuba amasazi yamutumaho. Birumvikana ko afite ibyo biheri bimeze nk'ibibyimba biryaryata, bituma n'amasazi amutumaho. Rero ibyo bimenyetso bigize bigaragaza kugira ibiheri, cyane cyane ibiheri byibanda mu maso, ku maguru no mu biganza. Ikindi ni ukugira umuriro mwinshi, ndetse kuribwa mu ngingo, kuribwa umutwe, ndetse no kugira amasazi. Ibyo ni bimwe mu bimenyetso by'iyi ndwara. Rero Dr. Edison Rwagasore yanasabye abaturarwanda kwirinda iyi ndwara cyane, kugumya kuyikumira, ndetse no gutangira amakuru ku gihe. Mu kwirinda iyi ndwara rero, icya mbere yatangaje ni uko ari ukwirinda gukorana imibonano mpuzabitsina n'umuntu ufite kimwe mu bimenyetso byavuzwe haruguru. Ikindi ni ukugira umuco wo gukaraba intoki hakoreshejwe amazi meza n'isabune, nk'uko twajya tubigenza mu gihe cya coronavirus. Ikindi ni ukwirinda kwegerana n'umuntu ufite ibyo bimenyetso, ndetse no kutajya mu bantu benshi ahantu hari ikivunge, kuko nabyo ushobora gusanga hari uyirimo ukaba wakwanduriramo. Itsinda ry'abaganga, ikindi ni uko bari gupima iyi ndwara nk'uko nababwiye, ari naho havuye kumenyekana kuko iyi ndwara yamaze kugera mu gihugu cy'u Rwanda. Ikindi rero, abahanga bavuga ko iyi ndwara itica nk'uko nabivuze, ariko kandi iyi ndwara nubwo itica, irandura vuba cyane, kuko nko kuva mu mwaka w'ibihumbi 2022 iyi ndwara ku isi hose imaze kwandura abantu barenga 100,000. Ariko ikintu gisekeje kandi kibabaje ni uko yageze muri Afurika. Sinzi impamvu Afurika tumeze hari nk'aho twavumwe, nk'uko bamwe bajya bivuga. Ibintu byose bihageze ntabwo bitworohera, bitugiraho ingaruka cyane. Iyi ndwara rero imaze kwandurwa n'abantu barenga 100,000, yageze muri Afurika, noneho ho isya itanzitse, kuko ubu tuvugana muri Afurika niho hari umubare munini w'abantu barwaye iyi ndwara. Urumva ko ni indwara rero itari kutworohera. Noneho by'umwihariko mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo niho hari abantu benshi, aho imaze kwandura abantu barenga 11,000. Ariko ukumva noneho ko ikintu gisekeye cyane kandi kibabaje, nubwo avuga ngo ntabwo yica, iyi ndwara mu 2011 bamaze kwiyandura muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abantu 445 yarabahitanye cyangwa se yarabishe. Urumva ko rero ntabwo ari indwara yo gukinisha, ni indwara yo kwirinda. Rero nkaba nasoza nsaba abanyarwanda aho turi twese kwirinda, kugira ngo twirinde ko twasubira muri lockdown, aho ubuzima bwacu bwari bumeze nk'aho buhagaze, bwarafunze. Ikindi ni ukunya kugira umuco w'isuku, tukagira isuku haba aho turi, mu ngo zacu, ku mubiri, ku myambaro, byose kugira ngo
ubuzima bwacu bugumye bumere neza, maze dukore duteze igihugu cyacu imbere. Ndabakunda cyane rero, mwakoze kubana nanjye. Ni Tuyizere Jean de Dieu nk'ibisanzwe bategura ikiganiro. Ndakwibutsa gukora subscribe, like, share na comment, bityo ukanda no kunzogera kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi bitandukanye. Imana ibarinde.